Umukire wa mbere ku isi, umukire wa mbere ku isi, umukire wa mbere ku isi, utunze, utunze pe, utunze iby'akayabo ni Elon Musk. Uyu Elon Musk ntabwo kuba umukire byamugwiririye cyangwa se ari ibintu byabaye nk'impanuka. Umukire wa mbere ku isi ubona ubu ngubu kugeza ubu, uyoboye urutonde rw'abakire ku mafaranga ye arenga tiriyoni 1. Uyu mukire wa mbere ku isi, utekereza aho akura ubwo butunzi? Ese wakibaza ari hehe? Utekereza ko akura ubutunzi se mu ruganda rwe rukora imodoka, cyangwa waba wumva ko akora ubutunzi mu ruganda rwe rw'ubucuruzi rucuruza ibyuma by'ikoranabuhanga? Oya, Elon Musk ubukire bwe bwa mbere ku isi bwatangiye buturuka koko mu ruganda rukora imodoka. Ubwo atariho yakuye amafaranga bwa mbere, ariko nibyo byamugize umukire. Ariko kugeza ubu Elon Musk, ubushakashatsi bwa Mifasa bwerekanye yuko atakiri gukura amafaranga muri ya kampani, ya sosiyete ikora imodoka gusa, ahubwo ko ikigo gikora rockets, ibisasu, ibyogajuru n'ibindi bikoresho biva ku isi bijya mu kirere byifashishwa mu ntambara, intwaro n'ibindi bikomeye biva muri SpaceX. Iki kigo SpaceX nicyo kimaze kumugira umuherwe wa mbere ku isi utunze tiriyoni, wa mbere mu mateka y'isi. Kuva iyi si yabaho, kuva abakire babaho, niwe wa mbere watunze tiriyoni. Mbisubiremo, niwe wa mbere ku isi watunze tiriyoni ye bwa mbere mu mateka y'isi. Ubu ngubu Elon Musk, abantu benshi bari kwibaza ngo aya mafaranga ava he? Kuki bundi amaze igihe kinini ayoboye urutonde rw'abakire? Umukire wakoze ibi ngibi bye akamara nawe igihe kinini yari Bill Gates. Bill Gates ariko ubu ngubu ndakubwira ko atanabarizwa mu bakire 10 ba mbere. Ariko Elon Musk we ubu ngubu kuva yaba umukire wa mbere ku isi aracyayoboye, kandi ni nawe uyoboye neza cyane urutonde rw'abakire ku isi. Uyu Elon Musk, ubushakashatsi bwerekana ko acuruza intwaro. Elon Musk ntabwo ari umucuruzi usanzwe nka ba bandi tuzi muri karitsiye bafata ibintu bakajyana ku isoko. Elon Musk ashobora gukura intwaro muri Amerika mu buryo bw'ibanga, akazohereza mu kirere, zikaza zikagera muri Afurika mu buryo bw'ibanga, nta n'umwe umenya ibyabaye. Elon Musk kubera ko acuruza ibyogajuru, gucuruza biramworohera cyane. Uri kwibaza ngo ni gute Amerika rero igira uruhare mu bukire bwe? Elon Musk ibicuruzwa bye byose bihagurukirizwa muri Amerika, muri Florida. Ngayo nguko, kora subscribe tuzahure mu bindi biganiro.